Je crois que les gens sont pas mal. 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 Je crois que les Uraneza. Ura. Ite kuzindutse. Ana nje kureba ko mwaramutse. Icyo gusa. Kwaramutse neza. Ubu urabona uramvangira ndimo kwishyirira umuti mu macupa ngo nguze kureba uburyo nabonaramo. None se Deo n'umwana bari hehe? Je ne sais pas si tu es là. Waro bwate kandi ugutwara umwana. Iyame kugyuza hano kugujyana umwana ku ngufu. Intese kandi. Jewe. Ubundi uwoze uza kurwanira umwana umukire ni wowe wabimbiye uri gushaka kugujyana umwana ntabizi. Jewe. Rekareka ntago ari jewe. Rekareka niyo none n'undi musa. Cyangwa n'uwuhetse hano inyo. Ngeze kurwa umukiriya. Rekareka. Ahubwo ngo wasanga ari undi mugore washangaje gushaka gufata umwana wanje. Eh? Je ne sais pas si tu as dit que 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 wazagana aba yaraguhaye umwana none se nibo ukibona kwa kirwaye ngaho mbira nkuri iki ndi ubiransaba birambabaza ubu ukimwiruka nka we abugurekana nakubwire n'ikindi kintu utarunaza eh imerutse kumva arimo guhihisa nijoro ufite mukuru wawe eh kwa mama Joan narahari mukuru wawe eh uze we ngo kwagiye kumugirira nabi ngo iki kugira ngo mama Joana na baba bagira nkiye kibazo ugiye kubimbaza ngiye ndakubwiye ngo iki kintu mushaka wowe mu gikure muri famiye yo kujya mwirirwa mu gukorana bintu by'amaperu nibiki nibiki ni igisazi kiri uze ni niki mugirira nabi biragenda bite none se do yagiye cyakira ikibazo na mukuru wanjye cyake kibazo batuma cyatuma mugirira nabi kandi ari na bose kubona nakibwiye nakibwiye nti uriya mwana wa mutanzu kamuhereza nyina kamurera gikaba cy'ibyanga biri kira ni kimenyetso wagakwe kubona kuko ari igihuri n'igisazi reka kize kibavuyange mu muryango rero nimba mufite mukuru wawe kikize kizane mw'ibintu usange ni rwaserera none wa muretse wago none se ngahumbira ruko namukura huriya mwana basino noho ndebe nokura namwikura kuko wa mugani wagira ngo nta n'ubudyo yuzuye none wagira ngo abumugani nago arakira neza none ni gute abashaka ngo nze tubane mfite indayo ndi mugabo naho ubwe ntishoboye ukuntu babimeze kuko akwambwa rizi ko ibyo mbiye bishobora kuba kuko ari byo eh ni gisaza kibi ngiye ndakubwiye ngo none se nta kuntu
nibagaruka basi uriya mwana si wamugira ukambira umva buretse byo kumbira ngo nibagaruka nyine ukazansinyara nkaza basi ukamumpesha kumaze no kubona ko afite ikibazo ndagusabye ibyawe ibyawe na debo mwe muzabirangiza kambanze nigirinde nza umva niwe ndamafaranga ushaka nuko uje hari ahantu nari ngiye kwigira abana buretse nyine tugende tuzi tubiganira njyana hehe nawe Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu
ahasigaye ira dosiye umwana abura ninjoro nakurebye uburyo urara wihigimishwa urara udasinzira ariko ndifite ibibazo bya bibiri ikibazo cya Jona nkajya ikibazo cyuri ya mwana reka rero mbonera umwanya wo kugusubiza njyewe ntago ndo umubyeyi gito uranyumva neza ndo umubyeyi narabyaye nkuko nabyaye Jona nawe niko nkuko ufite igishika cy'umwana wawe ariko icyabuze hagati yanjye nawe ni ikizere n'ukuri reka uyu mwana tubanze tumufashirize ahari tumara kumufashirize ahari nge tuzafata n'igihe wenda igenze abanze ndebe ko umwana koko ko hari ni wawe ubu ni nibwo nzamenya icyo nshobora kunafasha umwana mu hagati mu gihe bitaragenda gutyo nge ufashe bwose nkwemere ko nzajya mbuho umwana wawe ariko mu gihe ntaramubona n'amaso nta gushobora kuzambwira ngo umwana muzane muri urugo ngo mbyemere urabura kumbwira aho dushobora kuba twakura umwana wanjye wabuze nawe urimo urazumbwira gusa amateshwa yitesha mutwe undazamo mu cyumba uyu mwana ndamukuraye koko Oui. Abana nande murabana se murabana eh turabana okay amakuru se neza meze mutese mwebwe nanye ndaho stragozi situ abana nacyo baya ariko nuko okay none se mama Joana arahari kumushaka ndamushaka cyane pe mama Joana arahari arahari ariko ntabwo ari bugufi ntabwo ari bugufi ntabwo ari hafi Ariha ari he. Sha mwana arwaye. Arwaye cyane. Arwaye se ku buryo ntamubona ngo tuganire. Uramushaka cyane? Umva ndamushaka cyane pe. Ndamutse ngiye namubonye bishora kuba ibindi bibazo bishora kuyongera. Ihangane umubwire umubwire. Sha umva nkubwire n'ukuri. Arahari pe ariko ararwaye bikomeye. Nta nubwo namuhinguka imbere. Mama Joana ejo twiwe kwa muganga urumva ariko kufatwa abantu kwa muganga n'ubundi amese nabi n'ubu yahoze arimo araruka umva ndakubwiye ngo nibwo gatotsi yarakigafata ariko rero ntabwo nagenda ngo mukangure umva ngiye nabonye mama Joana byambabaza kabisa uzi ko mfashe amasaha afata tunshakisha hano hantu Sha nange ubwo nyine biranantunguye n'uburyo umenye hano hantu kandi nzi ko yaba nabo twaduturanye nta uramenye naho turi. Nsabye guhamagara Habineza. Nigeze guhura na Habineza umunsi umwe ambwira ko avuye hano. Ni undangiye ngiye kunambona ndahafise. Rero mama Joana ndamushaka, mama Joana dufitanye ikibazo gikomeye. Gikomeye cyane ku buryo gishobora kunjyana muri gereza. Rero ndimo ndabibona. Ngiye ndikankubwire. Sibyo. Mama Joana arimo arampemukira cyane sinzi ikintu nakoreye mama Joana ku buryo yankorera ibintu nk'abiri saraguhemukira mu buhe buryo mama Joana rero arimo aroshya France ngo agende asa n'umwana amunyibye amuzane mama Joana murere kuko tujye tuvugisha ukuri mama Joana arajya kurera umwana wanjye niwe wamubyaye ese nyina ntahari Hadi umwana murabana. Umwana ndamufite. Wowe. Ariko France aho ri wanje. Ndashaka umwana. Nese ubundi bamugusabye se wabuguse wamubaha. Mupfumu amaze kumufata hafi inshuro ebyiri. Aje kumwiba. Hari n'undi musore ndumva ni ryari. Ndumva hashize nk'iminsi ibiri. Umusore wari uje gushaka imiti kwa mupfumu. Mupfumu sinzi ukuntu yagiye gato. France nabwo yaraje kumwiba uwo musore aramufata. Ariko ibi byose bikaba biri guterwa nande na mama Joana uri kumwoshya tujye tuvugisha ukuri none se dewo urabona ko buri kumwe n'umwana ntacyo biri kukubuza wenda nko mu mikorere nko kuba wagira icyo ukora urabona nta kibazo ya birumvikana pe nanjye ntabwo mvuze ngo ngiye kumurera ngenye ariko mama Joana yakagombye kumfasha ahubwo nkasubirana na Florence urumva Florence akaza tukabana karera umwana we reka nkubwire none se wabaye uretse nyine niba wenda icyo gitekerezo bagifite umwana akabaje sibyo oya beti mbabarira umuntu wese none rero reka nkubwire ndabyumva beti urabizi ko nkubaha ndabizi sibyo
ariko icyo gitekerezo gisubizaho gikuye. Okay, ibyo ni byabuzana byiganirira. Aho mbabarira, nago sinchora kuvangana. None, ndabona. Ndabona usa nawe. Kuyabameje inyambabari rutuze.